De Papa Sava. Ese kuba yanditse kuri Papa Sava se ibyo bikuraho ko ari umwana wanjye Papa Sava se yaramubyaye yaramubyayira ku buryo mwakererana ibirori bye hanyuma mukamushyingira mugakora ibirori ngewe nta ruhare mbigizemo ako ndimba ubu nana hawe bajye uburyo wampfukiranye umfata ku ngufu unterinda mbikubwira nyitarutse uragenda urangije ndagenda ndateseka mu rugi wacu waranyanga mbaho buzima bubu hari ntacyo baye uri muzima warageze ngo reguje no kwa kumwana wawe ndimba baba urusha kangaba bitaraba nabe cokera mu rugo bitaraba nabe ndimba cokera mu rugo ariko cokera mu rugo senye karinda nanze ntabwo biri bwemere none ntabwo bishoboka nabe cyose bitari bwemere nibi cyose bitari none ibintu byose bikemuke umva hagati yanjye nawe ntabwo mwafata umwana wanjye ngo mumushyingire nta ruhare mbigizemo ntabwo byo bishoboka kuko mu ntero uri rugo wabaye iki niko mama Sava bite Mama Sava, nibiki? Mbaje kwanga umwana we hano. Kweki? Nukuri ko Imana ngaje kwanga umwana ngo korotirida n'umwana we. Ano umwana we? None se ntabwo ari umwana wanjye se? N'umwana we se waramureze. Erega shugido, aheretse kuza ntangira hano mu muhanda. Ngo nimuhereze umwana ngo nabwo namubyaye ngenye. Mu muhanda? Oya mbwira neza ngo ute mu muhanda yaraje ntangira hano ruguru mvuye ku isoko arantangira ngo arashaka umwana we ndimba umwana ufite umwana hano wowe Papa Sava korotirida se si umwana wanjye se abantu bose ntibabizi mbese niba ari umwana wawe ese ku buryo mwakora ibirori mukamushyingira njye nta ruhare mbifitemo nta ruhare ngomba kubigiramo se none se genda ntabwo nagutumiye ndimba oya ibi noneho ntabwo biri none se ntabwo ngiye nagutumiye ngiye ubwanjye nta invitation nakwihereye ko wantumiye se wigeze umbwira niba ari njye uzambara ingofero cyangwa nkahabwe inkoni y'ishema ry'ababyeyi ingofero cyangwa ishema ry'ababyeyi icyo ni cyo urindiriye ingofero cyangwa ishema ry'ababyeyi ni cyo ushaka none se njye mubyeyi we umva nkubwire mama Sava ingofero cyangwa ishema ry'ababyeyi hari ikibazo ndimba cyo rwose ingofero uzayambare ingofero uze kuyambara bitwaye nta yazambara papa Sava nta yazambara
Niba buru baba yambike bazayishubize. Hayo zamba. Oya ariko mva ku mama Sava ivyo nawe ntago wabigira. Papa Sava mbaba ari ibintu nitubije himaka. Mbaba ari ibintu nitubije himaka sivyo? Simba, ntago fere umwana wanje zamba. Hejuru kwa mumari iki? Hejuru kwa rishuri ry'umwana bageze umwishirira. Hejuru kwa rurukweto bageze umwigumugurira wowe. Ngunye ngo wambaye ingofero y'umubyeyi. Ariko se wa mugane ndimba. Icyo barimo kubaza ntago cyumva wowe. Ashyi barahanga koko. Tubyibaza wamumariye iki? Ariko nubwo wene ntacyo naba naramumariye, aha ntago bikora uko ari amaraso yanjye. Amaraso yawe. Ano maraso yawe. Ndimba. Karame. Ha? Karame. Tujye tuvugisha ukuri mu by'ukuri koko. Korotirida uramushaka. Uramushaka wamumariye iki wa mugana? Umwana azashyingirwa yego ndabyumva da. Ariko se ndimba ati ndimba reka twumvikane ubukwe naragutumiye uzabutahe muvandimwe muntu w'Imana ntacyo dupfa uze wicare nk'abandi urebe ku buryo asa rewo zanyamarana ingofero nk'aho ari wowe wamubyaye wamutese wamumariye cyo wamumariye ikira nta ngofero uzamba ubwo buko ntibuzataha ntabwo buzataha ku buryo uzagutera induru hano muri urugo ngo ubukwe ntabwo buzataha ndimba Papa Sava ubwo buko ntibuzataha niba mutemeye ko ari nje uzambara ingofero nkahabwa n'inkoni nkafata icyubahiro cy'umubyeyi ariko icyubahiro cy'umubyeyi uri hano icyubahiro cy'umubyeyi uri hano ku buryo uza kunterera umugore amarira ukaza gutera induranga ndimba reka mubaze ugize gutya ubyaye nakute reka da ugize gutya winyonze hejuru ya mama Sava intanga yawe irazamutse ko kwigiyemo agatwe ni nagatwe utagira ngo ni yose agatwe kayo kanga nuko karagiye kabanguri yinini ya mama Sava iramanutsira giyigomba aragiye aratwitaho igomba kujya igihe kirageze aratesetse n'umumenye baramututse baramwirukanye ndamubenguka ndamushaka muzana muri urugo nari imbizi ambwira ko mwabyemeranyije ko utazagaruka mu buzima bwe ndimba arabyaye none se nyine ko wumva se nyine intanga yanjye niye nyine byahuye wigeze ume umumenyera igikoma nk'umubyeyi nk'umugabo wabyaye niba wumva uri umugabo koko wamumenyeye igikoma wamumenyeye ibyahi wamumenyeye udukariso akuzamenye udukabutura uwo mwana utamwiye ikimwira ntibigutera ikimwaro kumva ukwiye kuba uwa mbere mu birori bye none uje kunereza amarira mu rugo koko uraza ukicara aho ngo ukagona warangiza uti ntabwo bantumiye ibi ntitwabiganiraga ejo bundi ntabwo se nibyo twavuga ariko ntabwo erega ibyo mwambwira byose ntabwo byakuraho uruhare ku mwana wanjye ibyo byo mubyibagirwe ari ku mwana wawe ariko uzuko bigiye kugenda mama Sava ariko ubundi nkubaze ubundi kuki mutabwiye umwana ngo anyitumirire ariko wabugane aho dukubisingiye ngo wamuganitse uzuko bigiye kugenda mama Sava ndimba karame ote karame icyo cyubahiro sa nicyo kugira ngo uzabone uko bakwambika ingofero ariko imitwe irahirashega noneho nagira ngo wamugani nta nubwo ari twe dukuye kumutumira Genda uyige nimero z'umukobwa wawe umuhamagara umubwira uti none ahangaha ndagusabye noherereza invitasiyo y'ubukwe bwawe nka se wakubyaye sibyo ariko koko abantu barashe guti nateye inda gutera inda bijyaho bibe gutera inda nateye inda ako kantu kitwa gutera inda gusa gutera inda amasegonda abiri arewe cyangwa sugira utyo ubundi buryo bwa kabiri gira utyo ugende ku cyapa utege imodoka ugende mu biro kuri ministeri utinda karandevu baguhe randevu umukobwa wawe nasohoka ku rutirita wicara umubwira uti narinje kukumenyesha ko ugomba kunomera nk'amaraso yawe hanyuma gutumire maze uzu utaye ubukwe da nushaka kujya ku bucyurizi wawe nta soni ese ko bavuga ko uburere buruta ubuvuke ubwo mu burere wamaze iki ku buryo wifuza noneho ukama ukazana indamu zawe mu bukwe bw'umwana ko uraza kuntereza
ari umugore wanjye ararize igihe kirekire sokera mu rugo jya kureba umukobwa waho ngaho kubiro jya kureba umukobwa kubiro mwese papa sava waretse ibintu tukabikemura mu mahoro ariko hanyuma tukabyumvikanaho ariko ntimunshushubikanye bigeze ariko njye nanabikemuye uriya mba nabirangije basi noneho reka noneho hazanyambika ingofero hanyuma wowe baguhe inkoni ngo nguke byose wabyambaye n'inkoni ukayitwara niba wumva nta gisebo biguteye rwose igihe cyose wamaze umwana arize ntana minerivare y'umunsi umwe umunsi simvuze igihembwe cyangwa umwaka none arakuze arayoboye uti ndasheze ndashebetse nanjye ahangaha ni mu nyubahisha bamba se hatano yarayimuguriye zari zikigura ifaranga soka nikigenda genda ujye kumureba hano ubwo njye ndeba mbwira mu rugo w'intereza amarira mu rugo ariko ni hahandi hano namwe ubwo bukwe ntibuzataha ntabwo buzataha nkiriho ukiriho ntabwo bishoboka ndagiye ariko ntabwo buzataha papa sava ntabyo uzambara ntabyo uzambara umwana ni uwanjye ariko se ukiriho wagize ngo kubaho n'uwo mubiri kubaho bakubwiye ko ari uwo mubiri n'umubyibuho gusa ubwo mu bwonko uriho